benshi barabizi nari naramusezeranije ko nzamutanga na musaza we twarabisezeranye munyumvira ibyo bintu namwe nari ngiye gukora ariko kuko Yesu ari inshuti nziza nashimwe ariko iriya jambo ry'Imana riri mu kuri riravuga ngo nzabayobora kandi ngo nzabagira inama umwe numva Mana twizita ariko buriya uzamutanga koko bwanditse ko nta kundi nyine nzamutanga ariko nshimiye Imana. Haleluya, mwibera icyubahiro yo kabyara iravuga iti mwana wanjye burya ni wowe namuteguriye none dore irabikoze uyu munsi. Niyo mpamvu muri aha ngaha n'imbaraga z'urukundo rw'Imana. Haleluya, kandi muyikomera amashyi basi kuko turabirimo. Ngiye kwimuha hanyuma Shaba araza kudusomera byanditseho then Shaba cyangwa Nema amusezeranije kumukunda iteka ryose. Ndamukunda cyane by'igihe kirekire, ababizi barabizi, twabanaga mu murimo w'Imana, abantu bose babibona ko mukunda. Ariko Kristo adakunda Esther kubana bagenda bitese hamwe, ariko Imana ishimwe. Haleluya, reka nimuhereze hanyuma idufungurize. Kimeze tukomera amashyi ariko mwene da Shaba agiye kudufasha gusomera amagambo ariko aranayasobanura ko kuyasobanura se buriya. To my precious wife Esther, umugore wanjye w'igitangaza cyane Esther, ni Jada ari kuri kubivuga. You are my home, my heart and my forever. Ni wowe mu rugo iwanjye, ukaba umutima wanjye kandi n'iteka ryose. Today and always I vow to love and honor you all my days. Uyu munsi ndetse kugeza iteka ryose niyemeje kuzagukunda ndetse no kukubahisha iminsi yose. Hanyuma kurikiraho ijambo ryo mu cyanditswe rivuga ngo I have found the one whom my soul love, ngo nabonye uwo mutima wanjye ukunze. With all my love, Jado. Amashyi n'akagira Imana. Hanyuma bagihoberana bagihana urukundo, reka nsabe ababyeyi mpereye ku babyeyi ba Jado banyemerere mutere intambwe muheshe umugisha. Yes. Mwongere mubishimire. Ari indirimbo nziza cyane Jado yateguye yo kwakira umukunzi.
bamaze kwakira icyo kunywa baraza Jado akira uwo mwana akira Esther mwakire rwose Moka uwizerwa uri mani bashabuko ibiruti by'ibira nujubesha nuiduka nuebuka turumwize uri mana kibaba kwizera bashabukora byuvuze kabikuri ngari Esther Mulisa bamurukije mu kanya ubwo ndagira ngo mugushikirize turabahekeye. Reka mbanze ngushimire mbone nakira umwana kwizera egera abakobwa babyara bawe n'abashiki bawe. Reka ngushimire mbanguruka. Urakoze cyane. Imana igumugisha. Franco kwa Karekezi ndabashimiye. Reka mbanze nakira umwana. Kobe Yesu nashimwe. Mwegere hino bana banjye. Uyu mwana nimubanze mu muramutse mumuhe ikaze babwira impamvu mbahamagaye.
ukwizera naze hafi aha ngaha zizakamuhari uyu mwana uzamumenyera amata muramutse nawe muryango mwiza imfura zo kwa Karekezi reka mbanze mbashimire hanyuma kandi kwa Rutegamihigo na Harerimana abagore bacu n'abakazana bacu ni muhe umwana impundu n'amashyi muzi ikibazo dufite abantu bari inyuma yacu ntabwo bari kureba aba bantu bose ubona bari aha ngaha ku bwawe nyuma rero reka igira hino ngwino mvana aha ngaha Imana iguhe umugisha aka kanya reka nkake MC buriya jyana uwo mukobwa mwereke intebe yawe mwereke n'intebe ye wereke n'amarene ni wowe uhazi wacu mbwizira ashaka kugabira wayicara ku gitebe none no guhaye intebe cutse ku gitebe n'intebe gitebe n'intebe y'ingaragu ziri iwabo ntigira formule ni igiti kiba giciyemo batereka hariya ntikiba ari intebe hanyuma rero umwami ni nk'undi ushaka ubwo wimye ingoma nejejwe n'icyo uturemeye hamwe n'Imana nimuruhuke mbabwire ariko kabane tukamuhereza icyubahiro umwami w'abantu amashyi kuri uwo mwami amashyi haleluya nubwo waciyeho imyaka myinshi cyane ariko nitwe wa musenyi wo ku nyanja wamubwiraga nitwe za nyenyeri wamubwiraga dore turi urubyaro rwe uwo mwamukurikirana ijambo rye abivuga ubona nta nzira bona naho byashya imisozi imbere inyuma ingabo za Farawo ariko iyo ategetse inyanja itavukamo kabiri hano bibara tugatambuka akomeje icyubahiro ubwoko abivuga ubona nta nzira
Hallelujah. Mureke tumukomere mu mashyi cyane. Tuvugirize impundu umwami w'abami. Hallelujah. Dawidi yaravuze ngo ubwo ari wowe umara kuba amahoro. Yesu nashimwe cyane. Aho nzajya ndyama niziguye. Hallelujah. Tumaze icyubahiro. Tumuvugirize impundu nyinshi.
ihoraho kuko ahoraho yasezeranye ko atazamana yarabwiye ati ndakubyaye uruwanjye amamuka wera rwanunganye mfite ibimenyetso by'ibyo yakoze yewe rupfu we uruhare rwawe rurihe nzahoraho kuko ahoraho isezerano ry'umwana w'umuntu rirangirana n'iminsi yawo Uwiteka yasezeranye ihoraho kuko ahoraho yasezeranye uruhare rwawe rurihe nzahoraho kuko ahoraho ufite isezerano Imana ihoraho uwatorewe umukwe umwana w'Imana ufite isezerano Imana ihoraho uwatorewe umukwe umwana w'Imana nejeje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none udukumbuje uw'ijuru nejeje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none udukumbuje uw'ijuru ufite isezerano Imana ihoraho uwatorewe umukwe umwana w'Imana ufite isezerano Imana ihoraho uwatorewe umukwe umwana w'Imana ufite isezerano Imana
Urazi zikame, kandi ni wowe wenyine shingiro.